ahazwi nka Nyacyonga mu birometero bitagera ku 10 winjira mu murwa mukuru Rwanda Kigali niho hari akambitse impunzi zaye zarahunze imirwano yaberaga mu gace k'amajyaruguru y'u Rwanda gusa imisozi ya Nyacyonga ntizava mu mitwe y'abarokotse genocide yakorewe abatutsi cyane cyane abo mu Gatsata kuko interahamwe zabahekuye ariwo zaturutse nk'uko Nyiraneza Dafrose wanayitakarijemo umugabo abivuga baraje rero aha hakurya ku musozi wa Nyacyonga nabo babitire ngo ni impunzi za Nyacyonga baraza bakambika hakurya aha hose mureba kugenda kugera kuri antene niho bari bakambitse bari barahawe nabo abaturage bagomba kwicwa bo mu murenge wa Gatsata abatutsi ubwo rero abenshi baraje bafatanya n'izo nteramwe zo mu Gatsata babafasha kwica abagabo bacu abana bacu mu buryo bwihuse uretse kwicirwa be uyu Nyaneza anavuga ko inzu bari batuyemo mu 1994 yatwitswe ahitamo kuwagurisha nyuma ya genocide kugira ngo abashe gushaka icumbi interahamwe zatojwe zifite imbunda zifite amagrenade noneho rero tubabonye turirukanka twirukanse birukanka n'abagabo bacu barangije tugiye kumva twumva iyi nzu barayitwitse barayitwitse ibintu bimwe babisahuye ibindi byinshi bihiramo aha rero niho narokokeye genocide Nyiraneza Dafrose n'abana be bifatanyije n'abatuye mu murenge wa Gatsata kwibuka genocide yakorewe abatutsi muri uyu murenge cyokora ngo ashengurwa cyane nuko kugeza amagingo ya atabashije kubona umubiri w'umugabo we ngo ushyingurwe mu cyubahiro ni ikintu kiba cyiyongera ku gikomere kuko iyo uzaho umuntu wawe ari biragufasha ugatuza ikindi kandi kibabaza cyane nuko nabo bashoboye kubata hirya no hino batadushoboye kutubwira mu by'ukuri aho hantu babashyize ngo tuhamenye mu butumwa vice president wa Sena Honorable Jean Darc Gakuba yagejeje ku bari bitabiriye umuhango wo kwibuka ku nshuro ya 22 genocide yakorewe abatutsi yibukije ko yari umwanya wo guha agaciro abayizize ndetse no kwita ku basigaye yashimangiye ko ingengabitekerezo ya genocide isigaye kwirakwizwa binyuze ku ikoranabuhanga bityo ngo no kuyirwanya bikwiye kuba ariho binyura basore n'inkumi abayobozi namwe mujye ku ikoranabuhanga mujye mukurikirana ayo makuru ntimukabe abantu barindira kumva icyo abandi babivuzeho gusa ariko namwe mugire uruhare rufatika mu kurwanya ingengabitekerezo ya genocide aho yabituruka hose mwumve ko ari inshingano ya buri munyarwanda bamwe mu barokotse genocide bemeza ko izi mpunzi zitogeza Nyacyonga nyuma yo kwica abatutsi barenga 500 mu Gatsata zakomeje kwica abatutsi mu nzira zerekeza Nyabugogo ndetse zinakomereza mu bice bitandukanye bigize intara y'Amajyepfo zisohoza umugambi wabo wo kurimbura abatutsi Jean Claude Mutuyeyezu Televiziyo y'u Rwanda I Kigali